ikintu cya mbere umukozi w'Imana yagombye kuba aca bugufi ikindi cya kabiri yakagombye kuba ahugurika no kuvuga ngo ngarutse ku ijambo bitakwihangana evo ntago nakwihanganira ntabonye ibituma unyihanganira nako nkwihanganira ni kimwe nuko ntago uyihumure ntabonye ibituma ngo uyihumure kuko hari giye kenshi ibyo dukuye mwisi tubijyana mu idini tukagira ngo birakira huko tugasanga ababirimo ni ndembe kuturusha barazahaye wajya mu idini uhunza ubusambanyi ugasanga wagera mu idini ugasanga nabasambanyi rwimbe hari message rero evode imana yampaye ngo nze mvuge imana irambwira ngo ugende umbwirira abantu ko nzirikana impiyerekwa mbwiriza ubutumwa bwiza mwiyerekwa nza kugera ahantu hari abakozi b'imana nababonye bari ku mukozi w'imana acuruza imyenda mbona ahandi bacuruza kabari nabonye abakozi b'imana batandukanye harabona bonye nzi ku Facebook cyangwa ku isura harimo abapastoro harimo n'abahanzi abo bahanzi barakunzwe nabo abapastoro barakunzwe ndangije mbona ahantu bari bicaye basa nk'abakora umurimo w'imana ariko mbona bifashishije inzoga nabonye Aline gahongayire indirimbo yakoranye na korali ya Kiliziya Gatolika nabonye Adrien Misigaro na Israeli Mbonyi uburyo bakora ama konseri bagatumirana imurugero kwabo bakozi b'Imana nasanze mw'icyo kintu mwiyerekwa noneho igitangaza mbabwirije bantwamye baravuga ati Adrien Imana yambwiye ngirazirikana iyi bibiliya muri kurishisha iyi bibiliya muri kubeshyesha iyi ngiyi izababera ubuhamya mwarwaniraga Imana ishyaka none byabaye ishyano musigaye mubwira abantu ngo mubasengere mwarangiza mukabakura amenyo nimufashe dushimire aba bahanga Relax Life Center muri uru rugo n'uwazahaye havarinjege bamukorera isuzuma rusange bakareba imikorere y'umubiri maze abazahajwe na amibe igifu umwijima indwara z'ubuhumekero ibibazo byo kutuzuza inshingano z'abashakanye indwara z'imitsi n'izindi bakazibamururaho bakoresheje inyongera mirire n'ubundi buhanga nka reflexology massage yongera ubwirinzi bw'umubiri ikarinda na stress bafite hydrotherapy machine yirukana ibinure amaraso agatembera neza ikaringaniza umubyibuho ugacukubiri n'indwara zikomeye nka diabete hari kandi detoxification isohora imyanda mu mubiri dore ko burya 30% by'indwara ziterwa n'iyo myanda bakagira fitness machine zikangura ibice by'umubiri bidakora neza bagukorera imbonerahamwe y'imirire ijyanye n'ikibazo ufite maze mbere yo kugusezerera ukongera ugakorerwa isuzumwa rusange kugira ngo utahe ntacyo utaka uvuye kuri gare ya Kimironko utaragera ku rusengero rwa Foursquare Gospel Church urabona icyapa cy'ikigo Relax Life Center telefone ni 0788 23 63 68 iyi nimero iri no kuri WhatsApp yes reka nanjye mbasuza mwese badukurikiye gusezerano TV ni by'agaciro gakomeye cyane kwa mugarutse kuba natwe muri uyu mwanya muri kiganiro ushobora kubukirebye mu gitondo ari ku mugoroba cyangwa se ushobora kubukirebye ari ku manywa wibereye mu kazi reka nkwifurize kugira ibihe byiza kandi amahoro y'Imana abe muri wawe nshuti zacu ziri mu Rwanda turabazirikana Abarundi turabizi ko mudukurikira muri benshi cyane ndetse n'abandi mwese aho waba uriherere hose wumva ikinyarwanda rurimi rw'ikinyarwanda umenye ko tunezezwa no kudukurikira kandi akaba ariyo mpamvu natwe duhora inyuma ya kamera tubashakira ibiganiro byiza kuri kamera mwabonye turi kumwe na Adrien twishimiye kwenya kuba nawe Adrien evo murakoze cyane nanjye ndabyishimiye amakuru y'imeza amakuru ni meza ndashima Imana yego banza noneho uyituragize murakoze cyane data turagushimye urera kandi urakiranuka uri umunyembaraga kandi uri umunyembabazi nawe uvuga bikaba kandi urategeka bikakumvira uduhaye umwanya mwiza wo kugira ngo twongere tukuvuge udufunguriye amarembo yo kugira ngo tuvuge imirimo yawe n'ibitangaza ujye ukora habwa icyubahiro rero kubwo kwera kwawe umwuka wera abe muri twebwe kigikira umuntu wese ufunguye iyi message cyangwa ubu butumwa bumugirira akamaro kandi ahemburwe nabwo imbaraga zima na zikora imirimo n'ibitangaza zibe ku buzima bwacu turagutumiye kugira ngo bane natwe kandi uduhindurire amateka wumva ubutumwa bwese wese ahindurwe nabwo mu izina rya Kristo kiza amen.
murakoze. Yego, murakoze cyane Adrien. Reka tuganire ku myitwarire y'abakozi b'Imana muri iyi minsi. Ubundi iyo bavuze umukozi w'Imana ni umuntu umeze gute? Okay. Iyo bavuze umukozi w'Imana ubundi Bibiliya iravuga ngo nimurebe urukundo ruhebuje Yohana niko yavuze data wa twese yadukunze byatumye twitwa abana b'Imana kandi uko niko turi koko ngo nicyo gituma bisi batatuzi. Yohana kongera akavuga ngo ambere na mbere hariho jambo yahoranye natwe mu byarimwe byose nta kiro kitarimwe nawe icyakora bamwemeye bose bakizera izina rye yabahaye ubushobozi abantu ubutware bwo kuba abana b'Imana. None twasoma no mu nkuru nziza cyangwa mu butumwa bwiza tugenda dusangaho Yesu aho aci imigani avuga uburyo yahamagaye abahinzi umuhinzi yari afite umurima agahamagara abakozi barya abamwe bahamagara nimugoroba abandi saa cyenda abandi saa sita ngo arikaza kubahemba itarantimwe. Ubundi umukozi w'Imana uko njye mbyumva numva nubwo nyine dukunda kobrisha tukavuga tu umuntu n'umukozi w'Imana nzi neza ko umukozi w'Imana aba yarabyawe n'umwana w'Imana cyangwa Imana ikabyara umukozi. Iyo twamaze kuba abana b'Imana mu rugo rwa data Imana iradukoresha tugasigara dukorera Imana. Ntago rero numva ari uko nguko mbyumva umukozi w'Imana ntataniye n'umwana w'Imana twagakombye kuba turi abakozi b'Imana ariko turi n'abana mu rugo. Yego, uwo muntu rero akwiye kugira izi ndangagaciro akwiye kwitwara gute? Umukozi w'Imana hari ibintu bitatu cyangwa bigera kuri bine bigomba kumuranga kandi byagaragaye kuri Yesu Kristo na no ku ntumwa aricyo cyitegererezo tureberaho ivuga butumwa cyangwa umukozi w'Imana. Ikintu cya mbere umukozi w'Imana yagombye kuba aca bugufi afite ishusho yo guca bugufi. Ikindi cya kabiri yakagombye kuba ahugurika. Nimvuga guhugurika izi ndangagaciro karebyira abantu benshi barazitakaje guca bugufi no guhugurika. Indi ikindi kiranga umukozi w'Imana no kuba inyangamugayo kwera kw'Imana kuri muri we ari inyangamugayo kuko niyo turebye abakozi b'Imana Yesu yagiye atora cyangwa abashumba bo bagiye batora dusanga abadiyakoni ngo bari abantu b'inyangamugayo abo umuntu afatiraho icyitegererezo kukurusha abandi. Ubwo rero icyo nicyo kigaragaza umukozi w'Imana. Ikindi kintu kigaragaza umukozi w'Imana gishobora kuranga umuntu akavuga ati uyu muntu ni umukozi w'Imana ni imbuto nyine imbuto nziza cyangwa imbuto umuntu ashobora kwera. Umuntu ashobora kuba aciye bugufi ariko nta mbuto nziza agira. Umuntu ashobora kuba ari inyangamugayo ku bintu bimwe ariko ahandi akaba inkundamugayo. Kandi umuntu ashobora kuba donke kwera n'imbuto nziza ibyo bigaragaza umukozi w'Imana. Ikindi cya gatanu ikintu bita kwihangana. Evo, ntushobora gukorera Imana ngo urindire Imana utihanganye. Turebye abantu bagiye bagwa mu butayu bagatakaza ubwire bw'Imana indangagaciro zo kwihangana bagiye bazitakaza. Rero ni ukuba umuntu afite kwihangana kuko kwihangana bitera kunesha. Kandi Bibiliya ikavuga ngo mureke kwihangana kuko Yakobo yaravuze ngo hari umuntu uyihanganira ibimugerageza namara kwemerwa azahabwa ikamba ry'ubugingo. Nibyo bintu bigera kuri bitanu kwihangana guca bugufi kuba inyangamugayo no kwera imbuto. Ubwo umuntu yera imbuto igihe gikwiriye no mu gihe kidakwiriye. Ubwo igihe kidakwiriye ni igihe bitari ngombwa ko wera imbuto igihe umuntu akumwamwanyije kandi ufite n'ijambo ariko ukamwihanganira ukamwerera imbuto. Yego, ntago bivuze
umuntu inyoni zakwarika inyoni za kuninya hejuru ariko ntuzemere ko zikwarika ku mutwe yego nibyo wenda tugarutse kuri cyo ngicyo waruvuze cyo kwera imbuto kuko ni nacyo usa nkaho batinzeho ubona muri iyi minsi abakozi b'Imana barimo kwera imbuto ko bikwiriye mbo abakozi b'Imana rero muri rusange abimana yahamagaye ubundi nubwo twese tujya muri badushyira muri entrepreneurs mu gace kamwe kuko tubanga turi abakozi b'Imana ariko ari nabitirirwa Imana ariko ubundi umukozi w'Imana wanyawe yera imbuto icyo akora mw'iki gihe cya none uyu munsi wa none ntabwo byoroshye ntago abantu bari kwera imbuto ntago bari kwera imbuto abantu benshi twihugiyeho umuntu wese ari gukora igifite inyungu inyunguze rimwe na rimwe kwihangana kukabura ari nabyo navuze bigatuma yicira inzira bigatuma atakaza umwimerere w'ubunyangamugayo Imana ikamureba nabi muri rusange ntago navuga ngo ni byiza icyakora ntago navuga ngo ni bose harimo abantu Imana yahamagaye bari kwera imbuto ntago twabashyira mu kibukamwe cyangwa tuvuge ngo abakozi b'Imana bose ntago bari kwera imbuto ariko abenshi ntago bari kubinyangamugayo abantu benshi babaye ba rusisibiranye yego yuvuze ngo bananiwe kwihangana bakicira inzira bicira inzira mu buhe buryo kwicira inzira biri mu byiciro bitandukanye umuntu ashobora kwicira inzira kuko yananiwe kwihangana ugiye umuntu yananiwe kwihangana gutegereza Imana ntabyo abagifite iyo umuntu yananiwe kwihangana kumvira Imana ntabyo abagifite ni ukuvuga ngo hategereza Imana umuntu ufite kwihangana ni uvuga ngo reka nihangane kuko kwihangana nta muntu wihangana atabonye bimwihanganisha ni ukuvuga ngo inshinga yo kwihanganiza kuko nabonye ikintu gituma nihangana squat ni ikigeragezo kuko umuntu yihanganira ikigeragezo tu ni intambara ikindi cya gatatu ni amahitamo kuko nk'urugo umuntu ashobora gushaka yamara gushaka azi neza ngo agashaka nk'uko abandi bashaka ariko yagera mu rugo agasanga ibyo ashatse si urugo bigasaba kwihangana kandi abantu benshi bajya bitiranya kurongorwa no kubaka urugo abarongorwa bose ntago bubaka urugo kurongorwa ni igikorwa ariko kubaka urugo ni ubuzima ntago abarongorwa bose abubaka urugo ubu ngubu umuntu wese aravuga ngo umuntu ngo yarongoye nanjye nkeneye kurongorwa ariko n'indaya zirasambana kuba ngo ni ukurongorwa ariko ntago bubaka urugo urugo rero ni ubuzima bwa buri munsi kandi urugo ego ntago twaje mu rugo kucyo warumbajije ariko kandi urugo uko ubuzima bwa buri munsi duhura na challenges zitandukanye uyu munsi bimeze neza ejo bimeze nabi ejo umuntu yarwaye ejo afite ubuzima ni nako n'urugo rumera urugo ushobora kuba uvugana n'umudamu wawe neza ubwo ndavuga kuri twe bw'abagabo ko ndi umugabo cyangwa uvugana n'umufasha wawe neza mugapfa ipasi cyangwa mugapfa socks iyo utihanganye uragamburura niyo mpamvu umwanditsi w'imigani yaravuze ngo nugamburura mu makuba gukomera kwawe kuba kubaye iki kuba kubaye ubusa ni ukuvuga ngo ngarutse ku ijambo bita kwihangana evo ntago nakwihanganira ntabonye ibituma unyihanganira nako nkwihanganira ni kimwe nuko ntago wihumure ntabonye ibituma ngo wihumure ni ukuvuga ngo umuntu ahumuriza umuntu ukeneye ihumure umuntu ahumuriza wahungabanye watewe n'ikintu kikamutera depression cyangwa agahungabana muri we agakenera ihumure no kwihangana nshobora guhura n'ikibazo cyangwa ikigeragezo bigatuma nihangana
niyo mpamvu ijambo bitakwihangana riza habonetse bituma ntihangana no kuvuga ngo impamvu haza kwihangana nibyatuma ntakaza kwihangana birimo niyo mpamvu Yesu bibirivuga ngo yagerajejwe muri byose ariko arihangana yihanganye muri byose yagiriye neza abantu baramubwira ati nabambwe nabambwe abo yagaburiye abakijije indwara baramubwira bati uyu ni Yesu w'i Nazareti mubabaje ariko arangije arabihanganira yemera tamba n'umubiri arawutanga ku bwanjyewe awutanga ku bwatwebwe iyo Kristo ataza kwihangana kuko icyitegerezo dufatiraho cyo kwihangana yaba intumwa yaba bakozi b'Imana twasanga ba Aburahamu Aburahamu iyo tumusesenguye neza cyangwa tukasoma ijambo ry'Imana ritubwira ko yajyaga abona marayika w'Imana cyangwa abo twajyaga abo twita Melkisedeki abatambyi tugasanga bagiye bihangana ariko bakihangana babanye n'Imana kandi bagiye bahura n'ibigeragezo n'intambara iyo dusanze Yobo tugasanga yarihanganye Yobo yahuye n'ibigeragezo bigera kuri bine ikigeragezo cya mbere yahuye n'urushako umugore aramubwira ati yewe mugabo mwiza tuka imana yawe numara kuyituka ahari nurangiza wipfire kuko umubiri urakurembeje uzi neza kevo bene data badukurikiye mureke tuganire njyewe evo mperutse kurwara kanahanga agahirikaraza ndakamena ariko numvaga umusonga ukankubita nkumva ni hatari narwaye ijisho ijisho rimerera nabi amaso aranijya icyakora Imana iza kunyiza njye ndwara gripe kanzengereza fata umuntu warwaye kansa ufata umuntu warwaye ibibyimba munda akarwara umwijima akaribwa n'umubiri kumubwira ngo ihangane bisaba imbaraga z'Imana niyo mpamvu Yobu ahura n'ikigeragezo bita urushako rw'umubiri umubiri urashishimuka ariko aravuga ati nukuri ubugingo bwanjye nibuzima umwuka w'Imana uri muri njye niwe uje utuma mbumeka nta kizigera nituma nta cyatuma nikuraho kubinyangamugayo umugore biza no kugera mbwa ati tuka Imana ikigeragezo cy'umugore burya evo ntago uri umugabo nanjye ndundi ariko bene data badukurikiye ishuri ubundi amashuri ni menshi ariko ishuri ry'urugo ishuri ry'urushako n'ishuri ry'inzara ubundi ayo mashuri hatabaye Kristo arya tuma abantu bagamburura umugore mu kigerageza aramubwiye ati ngaho tuka Imana nurangiza turebe ko wipfira ikindi cya kabiri ikigeragezo cyo kuba warufite urubyaro warangiza ukarubura ro abana bose bagapfira rimwe ikindi kigeragezo cy'ubukene urumve vo ubukene bumuziraho rimwe abana ababurira rimwe umubiri umuburiraho rimwe n'ikigeragezo cyo kubura inshuti ubundi twebwe hari igihe umuntu ageragezwa kigishuri ry'inzara gusa sibyo umuntu akigishuri ry'umuryango cyangwa umuntu akigishuri ry'urubyaro wabyara bakubwira ati ubundi urabyara uzabaho iki ubundi urabyara aba bana wabigenjeje gutya cyangwa ukabyara bakarwara ukavuga ati nabonye Imana indengerera abana nabonye Imana inkiza uki inzara tujye dutanga ubuhamya bw'uburyo abantu bashonje nigeze nsonza njyewe ntungwa n'amandazi n'amazi byonyine kani nari ntarasonzaga urumva ivo no Yobu bimuziraho rimwe icyo nicyo navugaga kwihangana urumva ko kwihangana gushoreye ibintu byose uyu murimo w'Imana dukora nirivuga rutumwa ubone rya buri munsi tutihangana ntago byashoboka kuvuga ubutumwa tutihanganira abanyamadini mu madini mu idini habamo ibikomere byinshi urumva ivo kuko hari igihe kenshi ibyo dukuye mu isi tubijyana mu idini tukagira ngo birakira kuko tugasanga ababirimo ni ndembe kuturusha barazahaye
wajya mu idini ubuzirije urukundo mu muryango ugasanga abanyamadini nta rukundo bagira wajya mu idini uhunza ubusambanyi ugasanga wagera mu idini ugasanga nabasambanyi rwimbe wajya mu idini ubuze dodonge ubutabazi ugasanga ni hatari aho umuntu yavuga ngo none se tuzigumire mwisi tuzigumire mu byaha hoya mu idini aba mu itorero itorero rya Kristo riba mu idini ariko idini ntagara itorero chatse kuvuga ko bose ntagari bamwe urumva evo noneho irivuga butumwa dukora nkanje Adrien niheriyo ntihanganye natakaza umwimerere ntibishoboka utihanganye ntago wakishyura inzu ukodesha wajya ubona akanyama ukifuza kukarya wabona agafiriti ukifuza kukarya wabona kapiza ukavuga ati kapiza kararyoha wabona amata ukavuga ati biraryoha kandi nyirinzu nawe yaravuga ati iyi nzu niyizagituma nkura y'ikikapiza cyangwa kaminerevari iyo utihanganiye yanzara uvuge ngo reka ntegereze imana ujya kurya ubundi ugashiduka itariki inzu yageze ukabura icyo wishyura aha niho kenshi ujya usanga abantu twavuze imana yaranyigishije kubera ikindi guhura n'ibi bibazo ariko ugasanga kenshi hari ibyo twihurira nabyo ko twabyizaniye rero bisaba kwihangana uti donge kwihangana ni intwari ikomeye evo ntiwashaka umugore utihanganye umugore ntiyakubaka atihanganye abana ntibabana n'ababyeyi batabihanganiye ababyeyi ntibabana n'abana batabihanganiye abapastoro ntitwabana nabo tutabihanganiye nabo ntibadushumba batatwihanganiye bagira ibidefo byinshi natwe tugira ibidefo byinshi yego ababyeyi batubyaye ntago twabana nabo batatwihanganiye mukazaho dukora ntitwabamo tutihanganye twatakaza umwimerere tukarwana kamerikaza yego aka kazi kanyu mukora akangaka evo utihanganye ntibyashoboka uko hari igihura n'umuntu mwakora ikiganiro kavuga ati uyu muntu ibyarimo bimeze bite cyangwa akagukerereza donke kwihangana ni intwaro umukristo yagakwiye kugira muri rugendo kuko na Kristo yaramuneshereje yes Adrie urakoze cyane reka twinjiye kwishurirwa rambwe ufite mbere ko tuza gusoza ikiganiro yego eh ko ntekeza ko bijyanye hari bishobora kuba bijyanye n'ibyo twavugaga nkurikije kwa bimbwiye nawe ntore se wazi nyinjiza muri message yego urakoze evo nari mfite message imana yampaye ngo nze mvuge ubundi mperukano tuvuga ku ifoto imana yari yambwiye ko ifoto abantu babona atari ko imana ibazi nzi neza ko abantu bayumvise ari umushuti wanjye umuvuga butumwa ndanamusoje wanyandikiye arambwira ati aba banyamadini bati ko bamereye nabi bimeze bite ntibigira ntago mvuga abanyamadini kuko abanyamadini nanjye ndirimo nanjye ndi umuyoboke w'idini ubwo twese twarayobotse ariko anyoherereza aka video kabari aba Nigeria bakina firme umwe amubwira ati urahakana iyo mana yawe tukwice umwe ati hoya undi ati bari gusenga mu butayu ari babiri undi arayihakana aramubwira ati ngaho genda wowe wa undi yanga kuyihakana ahubwo arasenga asenze yuzura umwuka wera amaze kuzura umwuka wera avuga mu ndimi nshya baramurasa wapi baratungurwa arambwira ati wowe urabona batazakwica ariko umuririmbyi yaravuze ngo ntidufite gutinya habe na gato kuko ubuzima bwacu buri muri we haba mu byago ndetse no mu makuba aturindisha imbabazi ze aravuga ngo kuba turiho ni urukundo rwa Yesu kuba turiho ni imbabazi hari message rero Evode Imana yampaye ngo nze mvuge
Reka nsome ijambo ry'Imana riri mu gitabo cy'umuhanuzi Yesaya ibice byaho 49 umurongo wa 15. Igitabo cy'umuhanuzi Yesaya ibice 49 umurongo wa 15 aravuze ngo mbese umugore yakibagirwa umwana yonsa ntababarire uwo yibyariye icyakora babasha kwibagirwa ariko nge sinza kwibagirwa. Niko handitse, reka nsubiremo. Mbese umugore yakibagirwa umwana yonsa ntababarire uwo yibyariye icyakora bo babasha kwibagirwa ariko nge sinakwibagirwa. Mana idufashe kandi Mana itugire neza. Reka nsoreze kuri ijambo riri mu gitabo cy'umubwiriza ibice 3 umurongo wa 17. Haravuze ngo niko kwibwira mu mutima wanjye nti Imana izacira urubanza abakiranutsi n'abanyabyaha kuko aho ariho hazaba igihe cy'ikintu cyose n'umurimo wose. Amen. Evo hari habaye mu masa 7:30 7:30 8 gutyo ziburi minota kubera ko mu rugo madame yararwaye ndangije ngiri yerekwa Imana irambwira ngo ugende umbwirira abantu ko nzirikana impiyerekwa mbwiriza ubutumwa bwiza mwiyerekwa ndimo ndavuga message nza kugira iyerekwa ngize iyerekwa ryabaye rigari ry'umurimo narindimo ndakora narindimo mbwiriza iyi message iri mwiri jambo muri Yesaya 49 umurongo wa 15 havuga ngo mbese umubyeyi yabasha kwibagirwa umwana yibyariye cyangwa ntababarire umwana yonsa. Bibiliya iravuga ngo yego birashoboka ibyo yabikora bigakunda yakibagirwa ariko Imana iravuga ngo ariko njyewe ntabwo njya nibagirwa. Igitabo cy'umubwiriza ibice 3 umurongo wa 17 hatubwiye iyi message nayo ivuga ko abakiranutsi n'abanyabyaha umurimo wose ugomba gupimwa kandi ukanyuzwa mu ruganda. Imana irambwira ngo ugende umbwirire abantu ko ndi Imana izirikana. Imana irambwira ngo umbwirire abanyetorero ko nzirikana. Iyo mvuga itorero please anganja nisegura ntago mvuga idini naryo ndaje ndigarukeho. Ubundi itorero bivuze ni Ecclesias craze nabi Imana yahamagaye irabitoranyiriza irababwira ngo come nimuze nimugaruke welcome. Imana iduha karibu iratubwira ati nimugaruke. Imana idutoranya mu magana idutoranya mu banyabyaha ba data baterekera ba mama batongera bamwe banywa ubugoro abandi banywa itabi ry'ibibabi abandi banywa intore n'abandi banywa urumogi abandi biba abandi basambana abandi barakoraga sex cyangwa bakora ubutinganyi abandi bashingira abo bishingira donc bakora ibyaha bitandukanye ariko Imana ikagenda itwitoranyiriza. Niyo mpamvu ushobora gusanga Imana Evode ihamagara abantu batandukanye nkanje Adrie nishingiyeho. Imana yampamagaye bitavuye kuri mama bitavuye kuri data ba data twara abakatolike Imana irampamagara navuze ubutumwa ndi umukatolike nuzura umwuka wera nsengera mu itorero rya katolike cyangwa idini yitwa idini ya katolike ariko Imana iza kuntoranya irambwira ngo vama aho ngaho uze iranyihamagarira nza mu itorero rya Pentecote ADPR ndariyoboka ndibera umuyoboke ndanizera imigenzo n'imihango ndangije mbumuyoboke ubundi umukristo usengera mu itorero rya Pentecote ariko
nubwo ndi mu idini birashoboka ko Evode nshobora kuba mu idini ariko ntari mu itorero no kuvuga ngo iri torero nshaka kuvuga kugira ngo ninjire muri message bibiliya iravuga ngabanje ndabazi kandi nanje ndaba nanje baranze nzi ntama zanje nanje ziranze iyo zumvise ijwi ryanje ziranyitaba kandi nanje iyo zitatse ndazitabara niyo mpamvu muririmbyi yaravuze ngo nababonye muza bana banje ni munkorere neza mbaho umugisha undaravanga rangurura maze utangarize abafite intimba ubwire n'abantu bose bafite icyifuzo cyo kwiyahura cyangwa bashaka kwiyahura barushye ko dufite Imana itabara bayo aravuga ngo iyo dusenze Imana iratwumva nuko Imana yagiye iduhamagara iduhamagara mu magana y'abanyabyaha umwanditsi w'Abaroma yaravuze ngo abo Imana yamenye kera yarabatoranije ibicumi nane aravuga ngo abo yatoranije yarabahamagaye ntago naje kubwiriza ijambo ry'Imana nagiragaga ninjire muri message Imana yampaye itorero rero nuko rimeze niyo mpamvu ujye usanga umuntu atanga ubuhamya bw'uko yanywagura umugi njye nigeze mbabwira uburyo nitwaga mitunu nitwa kidufu n'andi mazina menshi sindatanga ubwo buhamya ariko njya mbivuga mu buryo bwa Samari itorero rya Kristo niryo Imana yampaye message irambwira ngo nze mbabwire ko Imana irizirikana irambwira ngo mbwire abanyetorero ko Imana bazirikana evo abantu basenga bari kumunzani udafite ikigeragezo cy'ubukene afite ikigeragezo cy'ubukode uw'ubukode butishe afite ikigeragezo cyo kwamburwa uwo udafite ikigeragezo cyo kwamburwa afite ikigeragezo cy'urushako rw'uburwayi twagenzura twareba tugasanga n'abantu basenga bafite imibanire yihariye n'Imana bihanganye udafite ibyo ntiyagiye muri iyo napo akora iringaniza bamwe bakamuvugiraho abandi bakamubwira ati ibyo uvuga Adrien cyangwa n'undi muntu bakaba ati wagiye ugira ubwenge muri rusange ntatinze kugira ngo ngane muri message nuko itorero muri rusange rimeze donc abantu b'Imana babanye n'Imana neza mu iki gihe barahangayitse bafite ibibazo bafite ingorane barababaye hakazi nukoze neza baramubwira ati wakoze nabi udafite gutanga ruswa y'igitsina atanga ruswa y'amafaranga umunyetorero ubonye akazi baramubwira ati wowe dodonke abantu barababaye barahangayitse iryo nitorero Imana rero yambwiye ngo mbabwire ngo ubambwirire ngo ndi Imana izirikana nzirikana imirimo bakora nzirikana ubwitange irambwira ngo nugera mu banyamadini n'abanyetorero ubambwirire ngo nzirikana abanyamadini cyangwa abakozi b'Imana bashumba abungeri abaposozi cyangwa intumwa abahanuzi ubambwirire ngo abari mu murimo w'Imana bawukorana umwete ndabazirikana ndi Imana izirikana Imana irambwira ngo umubyeyi yakibagirwa abantu uwo yonsa akamwibagirwa ariko Imana irambwira ngo wowe ugende ubambwirire ko ndi Imana izirikana iryo yerekwa riratinda evo riba rigari cyane riza gutinda naribwirije mu mwanya munini naritinzemo umwanya munini nabonye abantu bagiye bambura bamwe bakarengana abandi bakabiba kandi ugasanga barimo neza ariko bakibaza ngo why kubera iki bibintu bitubaho Imana yavuganye natwe kuki turi guhura n'ibi bigeragezo Imana irambwira ngo ndazirikana kandi irambwira ngo igiye kigiye kugera umurimo wose ukanyuzwa mu ruganda kuko ndi Imana itazirikana ngiye kuzacisha abantu mu ruganda n'imirimo bakora nzirikana bagiye bitanga babikuye ku mutima igera ku gice cya kabiri rero nza kugira iyerekwa ndimo ndabwiriza nza kugera ahantu hari abakozi b'Imana nababonye bari bari ku mukozi w'Imana acuruza imyenda mbona ahandi bacuruza kabari ndangije
nabonye abakozi b'Imana batandukanye harabona bonye nzi ku Facebook cyangwa ku isura harimo abapastoro harimo nabahanzi cyenda sinza kubivuga ko sinza kubavuga mu mazina kubera ko abo bahanzi barakunzwe nabo bapastoro barakunzwe mbagezemo mbwiriza iryo jambo barambona ariko ngo bita ku ntego y'ijambo cyane yuko Imana izirikana babitwara muri langaje yuko Imana izirikana neza itagizirikana ibibi noneho natangajwe no kubona bamwe mubona kitabera cyangwa ab'Imana yahamagaye cyangwa mubonja mbona Imana ikoresha umurimo kuri social media mu matorero atandukanye kandi barazwi baranakunzwe cyane baranatraining ubu ngo wari cyita ngo training ubwo ni inkuru ibiri gucicikana sibyo ra iri gutraininga iri kunyiraho cyane barakunzwe cyane noneho natunguwe no kujya mu iryo yerekwa ndangije mbona ahantu bari bicaye basa nk'abakora umurimo w'Imana ariko mbona bifashishije inzoga bari kunywa inzoga ibyo barimo atari ubukozi bw'Imana barimo bagambana kuko kanu nakagezemo mbona donge ni ukugambana kuko mwikigiye mu generation turimo abana b'Imana banyabo satani yabateye bombe abarasa ikintu kitwa kudahuza abarasa umwuka w'amagambo ndi kuvuga iriyerekwa reka mbonero nshimi ejo nabonye Aline Gahongayire indirimbo yakoranye na korali ya Kiliziya Gatolika numva ndishimye na Mani Marite nawe naramubonye akorana indirimbo na korali iva niyeguriye nyagasani nitabyijwe rye ubutumwa nzabusohoza iteka mwemere abo bantu ndabashimiye kandi ndashimira abahanzi ndahangaha kugira ngo mvuge iyo message evo ndashimira abahanzi bari kuririmba gospel ko bafite ikintu kitwa relationship ni relation niko babyita yego ubusabane barimo barakorana nkabona barimo barakora umurimo w'Imana neza bitandukanye n'abapasitoro bitandukanye n'abavuga butumwa abavuga butumwa kw'iki gihe ubwo ndi kwinjira muri message barimo barigwiza abantu kandi abantu twara basanze mw'uyu murimo evo ngiyewe nahamagawe n'Imana sinari nzi ibyo ari byo Imana irampamagara nuko bango nabo tuvugana nabo bampamagara nje kwigisha no mu biterane ntabwo nigeze mbavana mu nda ya mama narabasanze abantu tubwiriza na abantu b'Imana ubu ngubu iyi shene yivuga butumwa y'isezerano ifite abantu bagera mu 100,000 cyangwa 140 bakurikira mu ubutumwa bwa buri munsi ariko nabo warabasanze bagenda bakurikira ibyiza barayoboka bayoboka ibiganiro by'iyi shene barabikunda ariko natungurwa no kubona aba bantu ubita bawe okubita abantu b'Imana kuko niyo mpamvu mpamya ko uzana abantu batandukanye ukazana Adrian nkavuga message nkabwiriza ijambo ryo kwihana ejo ukazana Pastor Fanny nawe akaza akavuga message ejo ukazana umutware we wa mupastoro nawe yitwa Gabi nawe akaza akavuga message bitandukanye nuko tuvuga ejo ukazana Prophète Sekazuba ejo ukazana ba Apotre Mutabazi n'abandi bakozi b'Imana ukagaburira abana b'Imana ibiryo bitandukanye ariko natunguwe no kubona bene data wowe ugira iryo yerekwa ugakora uko no kubona bene data abantu barabagize ababo kugera ku rwego umuntu ahera ku wa mbere abwiriza atari n'Imana yamusizeho ngo kugira ngo batazamujyana bakiriya abakiriya cyangwa abo twita ngo babita abakristo ariko bo bafite ukuntu babita abakiriya uranyumva neza Imana iryo yerekwa ndigeramo nkuko nari ndimo mbivuga nuko nari ndimo shima
iyo ndirimbo nabonye Imana imuha umugisha mwagure nabakozi b'Imana abandi Imana ibagure nabonye Adrien Misigaro na Israel Mbonyi uburyo bakora concert bagatumirana ariko natunguwe no kubona abapasitoro barwanyana tungurwa no kubona abavuga butumwa turwanya no kubaka ubwami bw'Imana kubera ikizandonke na zantego ziza n'abantu kuri Yesu ariko batazana n'abantu kuri Yesu rero evo iyo message yaje kuba ngari noneho ngana ku musozo nyigeramo mbageramo sasa mbagezemo babakozi b'Imana baratungurwa n'iki nabonye nyine bicaye uko kuko nabonagamo abashumba abapastoro mbonamo n'abahanzi kandi bamwe barakomeye mw'iki gihugu n'ukuri barakomeye hari ijambo jya nkunda kuvuga buryo ivunga abantu bajya bavuga bikaba abantu buryo baravuga bikaba ariko ngo ntibategeka ngo bikomere niyo mpamvu ingoma zose zo mwisi zigira garande niyo mpamvu ingoma zose zo mwisi zijya zihinduka ahanga harimo message ibwira abantu bari ku murimo w'Imana Imana yahaye inkoni Imana ikabaha umuhamagaro ariko bakaba barafashe ibintu nka hari ibyabo bakabigundira Imana yambwiye ngo mbabwire ngirazirikana ngeze mu iryo yerekwa ryabo byabo bakozi b'Imana Imana irambwira ngo ugende umbwirira abantu ko nibi bakora nabyo mbizirikana none ndabwiriza mu iryo yerekwa none mbageraho ndavana Imana izirikana ubusinzi n'ubusambanyi mukora kandi mukabeshya abantu ko mwera ko mukorera Imana Imana irambwira ngo babwire ngo nibyo nabyo ndabizirikana impasampo cyangwa example imurugero kwabo bakozi b'Imana nasanze mw'icyo kintu mwiyerekwa noneho igitangaza mbabwirije bantwamye baravuga ati Adrien ni gute uvuga ngo Imana irazirikana Imana kari inyembabazi Imana irambwira ngo babwire ngo ndi Imana imbabarira ariko ndi Imana itamenyerwa Imana dene ntago imenyerwa Imana ibabarira umunyabyaha ariko ntago Imana ibabarira umuntu wonse ibyaha konse ibyaha ni umuntu ukora ibyaha umurimo w'Imana Imana irambwira ngo ndazirikana kandi Imana igizirikana batinganyi baba mu murimo w'Imana ibyo nabyo Imana yambwiye ngo mbabwire ngo ibyo nabyo irabizi Imana izirikana abantu bakina pornography ujye babona iyo bari mu mabara yabo cyangwa mu mbyita ubuherere bajya babikora haraho nige ukumva bari mw'ibyo ngibyo ukumva umuntu ngo oh god kubera iki kumenyera Imana no gukinisa izina ry'Imana no kubitwara aho bitari n'intonke ariko yabitwaye mu mafuti arimo arabanga god Imana rero yambwiye ngo ibyo nabyo ndabizirikana igera ku bakozi b'Imana irambwira ngo kandi ubambwirire ngo ndi Imana izirikana uburyo bagambanira bagenzi babo ndi Imana izirikana ubujura bakora n'ubwesikoro bakora ibyo ndabizirikana ihita imira ijambo riri mu mubwiriza kino gice cya gatatu murongo wa 17 irambwira ngo urubanza ruzaza ku mukiranutsi ruze no ku munyabyaha kandi ikintu cyose irambwira ngo kigiye kunyuzwa mu muriro mu kuzirikana kw'Imana Imana igiye kuzirikana bera ariko ubwizirikana bera irazirikana n'abandi abimenyereye Imana yambwiye ngo irazirikana izirikana abakora umurimo w'Imana bafasha imfubyi kandi Imana izirikana barisha imfubyi Imana izirikana abashumba bafasha imfubyi kandi Imana yambwiye ngo izirikana abapasitoro cyangwa abashumba barya imfubyi Imana izirikana abapasitoro bimuye igicaniro ku murimo w'Imana bakizana mu ngo zabo no mu ngo z'abantu kubw'indonke n'indamu z'ibyo bashaka bakimura Imana Imana irambwira ngo ibyo ugende ubabwire ngo ndabizirikana
numara kubabwira ko mbizirikana ugende bambwirire ngo umurimo wose nibyo bakora byose bizanyuzwa mu ruganda kandi bizacishwa mu muriro. Imana irambwira ngo imirimo y'abakiranutsi n'iy'abakiranirwa byose bizaca mu muriro kandi byose bizapimwa. Imari ya jambo ry'umubwiriza 17 baze kuwasoma na hasomye no mu mubwiriza na Yesaya hariya 49:15 Imana irambwira ngo umubyeyi yakibagirwa kandi ababyeyi benshi bari bagiwe bibagiwe abana n'abana bibagiwe ababyeyi babo. Niyo mpamvu uje usanga umuntu asirimuka mukabwibwi yamara gukire vo umuntu akajya gushaka umubyeyi mwiza w'umukire akavuga ati uyu ni mama ariko nyina yataye mu cyaro akabyibagirwa. Ariko Imana yo sikikora ku bantu bayo ho debosta soy kinedras ndumva mfashijwe heni wandigido sikiningla leolast heliwast. Imana irambwira ngo babwire ngo ndazirikana hevo iryo yerekwa ndisohokamo abo bakozi b'Imana nyine basa nk'abansamiye hejuru nabonye kuko bamwe ndabazi abandi turaziranye kuko nabasanze ahantu gereke pare bari mu nama zitanejeje Imana. Rero Imana yambwiye ngo aba bantu bari mu nama zitanejeje Imana bagambanira bagenzi babo mwirirwa mu matiku mukora umurimo w'Imana mubeshya musambana. Imana yambwiye ngo irazirikana ubwo ibizirikana igihe kirageze ndetse kirasohoye ubwo abasengera data mu mwuka bakamusengera mu kuri data ashaka ko bene abaribo bamusenga. Imana ni umwuka n'abayisenga bagakwiriye kuyisengera mu kuri ndetse no mu mwuka. Rero muhunge bene data ni muhunge mwere imbuto zikwiriye abihaninye muhunge icyaha n'igisa nacyo kandi ab'Imana yahamagaye. Mfite mesaje irimo imbwira ngo mbabwire ngo nimwihangane. Imana irazirikana ibyo mukora byose ntagaruko mu ruhira ubusa. Imana igiye kuzabahemba imirimo yanyu igiye kuzacishwa mu ruganda niko Imana yambwiye ngo mbabwire kandi zacishwa mu ruganda n'ababahemukiye. Umwe yambwiye ngo mbabwire ngo abanyamadini bakora ibyo ngo nabacu ntaho twabashyira ntaho twabashyira koko nta nabo dutunze agatoki. Ariko nanone ntabwo Imana yabireka irimo iratanga umuburo kugira ngo muhunge mugarukiraho nimwitegure bene data mu mwambare mu rwambariro rw'abera mu rwambariro barimo barambara uwera ni yere uwezwa ni yezwe. Ntabwo ndi kubwiriza no ndimo ndatanga mesaje Imana yampaye imbwira ngo mbwire buri wese ko Imana izirikana ahantu utaza kwikuramo wowe utaza kuvanga ubwo uri hanze ubwo usengera muri ADPR ubwo usengera muri Methodiste ubwo usengera muri Zion Temple. Ntabwo Imana yantumye ku idini no yantumye muri every muri buri umwe wese intuma ku itorero ryayo aribo bana b'Imana bahamagawe abashumba bahamagawe n'Imana. Nimwihangane nubwo muri gukora mubabazwa ariko hari ingororano Imana yambwiye ngo mbabwire ngo irazirikana intuma ku banyamadini mubirisha mwimuye Imana igitereko gitabaza mwarakimuye igicaniro cy'Imana mwarakimuye aho mwasengeraga urwari urusengero mwarugize iguriro ry'abambuzi inzu y'Imana yahindutse ubucuruzi. Banyamadini mwe Imana yambwiye ngo irazirikana iyi Bibiliya muri kurishisha iyi Bibiliya muri kubeshyeshya iyi ngiyi izababera ubuhamya igihe kirageze ngo umurimo wose unyuzwe mu ruganda. Imana iri Master Fortress ibabajwe n'abantu mwimuye Imana irambwiye ngo irazirikana. None reka ngane kumusoza iyi mesaje nyireke nayisoje ubwo Imana izirikana izabura kuzirikana abagore umaze gusambanya ugira ngo uri kubasengera. None sevo ubwo Imana izirikana izabura kuzirikana uyu mupfakazi wimye
Imana bakaguha amafaranga ngo mwubakire inzu, bakaguha amafaranga ngo mugaburire, warangiza ukajya kuyubakira, ukajya kwishyura abana minerivare muri Amerika, warangiza ukaza ukavanga Imana yaraguhembye. Yo, ibihembo byose Imana irabizi. Impano y'Imana ni ubugingo. Reka mbabwire, igihembo cy'ibyaha ni urupfu. Yesu yambwiye ngo mbabwire ngo Imana irazirikana abakundwa. Yemwe, nimwibuka aho mwaguye, nimurangiza mwisubireho. Imana ikeneye ko mwera. Banyetorero mwe, Imana ikeneye ko mwera. Imana irazirikana. Izirikana uko mwahamagaye mugikorera Imana, mugifite ishyaka ry'Imana. None ishyaka ryabaye ishyano, ishyaka ryabaye ishyano. Mwarwaniraga Imana ishyaka, none byabaye ishyano. Musigaye mubwira abantu ngo mubasengere, mwarangiza mukabakura amenyo, mwabaye abaganga, mukura amenyo mutarabyigiye, musigaye mukura mamada mutarabyigiye, mwabaye abicanyi. Harya ngo Imana irabireka. Yo, Imana yahinduye system. Yarambwiye ngo Imana yahinduye system. Umusambanyi asigaye aririmbana n'usenga, umuroza asigaye aririmbana n'usenga, umudiyakoni asigaye akorana umurimo w'Imana n'ujya mu bapfumu. Imana irazirikana. Izirikana abapastoro bajya gucisha, barangiza bakaza bakavuga ko Imana yabahamagaye, kandi ari ukugira ngo ari tekinike kugira ngo babone amaryo n'icyo baronka. Rero ubu butumwa burakomeye, uyu muburo urakomeye. Ntabwo naje kubwiriza, nubwiriza najya mu rusengero cyangwa nkaze vode nkamusaba umwanya nkabwiriza ijambo ry'Imana. Ndi kuvuga mesaje Imana yantumye. Irambwira ngo Imana irazirikana. Yewe mukozi w'Imana, nabonye mwiryo yerekwa, wahunze udapfa, wambwiye ngo hoya, ngo Imana ntago ari nk'abantu, ngo Imana irababarira. Yo, nkunda bankunda, abanshakana umwete nibo bazambona. Imana irimo iravuga ngo irazirikana. Shuti yanjye mwe, mwe ku ururabyo ruranabije, isi iraka. Yo, ariko Imana irazirikana. None reka mbabaze, ubwo Imana izirikana, ntabwo izirikana karengane wakorewe mama? Ni iki gitumye utakizera Imana? Ongera uyigarurire icyizere, ongera uyizere. Ni inyembabazi iragukunda, yakuntumye. Irambwira ngo ubwire ngo Imana irazirikana. Izirikana imirimo ukora nubwo bakwambuye, ariko irabizirikana. Imana irazirikana nubwo wakoze ukabiba, ariko ukabusiga ubona uri mu mahina. Dayimoni yarakwinjiriye guteza inyatsi, aguteza ibyago, ariko humura. Iyo wakoreye niyo kwizerwa, ntago wakoreye baringa. Imana irazirikana. Nuko Imana yambwiye ngo mvuge evo, ndumva ari cyumbaza cyangwa babariza wambwira, ubundi ngasenga. Nuko Imana yambwiye. Bo, ndumva nyuma ya message ntacyo nakongeraho, gusa nyine ubwo babyumve ko Imana irazirikana. Ego. Umuntu wese wakurikiye nyine abimenye ko Imana izirikana. Ndumva ubwo nge nicyo kintu nakuyemo. Ego. Handi ndumva nta gishyashya, wenda ufite ahubwo icyo yakwibariza, wamuha contact akaba yaguhamagara, umuntu ukadusengera tugasoza. Murakoze cyane, reka dusenge Imana. Ubundi ndifuza gusengera umuntu waguye kugira ngo duhendahende Imana yongere imugarukeho, n'uwari waravuye mu muhamagaro. Imana, ubu butumwa bukurikirana na bwa bundi. Uribuka ko mperutse kuzana mesaje cyagiye yavugaga ku nzara yo mu mwuka n'inzara yo mu mubiri, irangije ima mesaje ejo bundi y'ifoto. None yambwiye ngo mbabwire ngo irazirikana. Waretse tukaguhendahendera Imana, Imana izirikana. Imana ikongera ikakureba neza. Yesu akongeraga kugarukaho, ko watamye ukongera ukagaruka mu murimo. Mushumba wakongeye ukagarura intama, wakongeye ukiga guca bugufi, wakongeye ukiga kwihangana ko kera wihanganaga. Muvuga butumwa mugenzi wanjye, isi isigaye ituma waratakaje umwimerere w'ijambo. Usigaye ubwiriza iby'abantu bashaka. Ubu byose byabaye ibitangaza kubera ko Yesu akora ibitangaza. Usigaye tubwiriza ibitangaza gusa,
ariko abayeburayo yaravuze ngo Yesu kejo yarari na n'uyu munsi nikwari imana ifite nimba aye ayiwe mugenzi imana irazirikana reka dusenge mana wo uzirikana uzirikana ibyo abantu bavuga uzirikana ibyo abantu bakora ibyacu twese urabizi ubwizirikana watwemereye ukatubabarira ibyaha twakoze ukababarira abakozi b'Imana ukababarira bizera ababara icyo ukatubabarira mana ukababarira abana bawe abatakaje kwizera tukongera tukagaruka kuri Imana ifite amaboko ukongera ukadusura urakoze kubikoze yigira buri umwe wese wumvise iyi message kandi ahindurwe n'umuburo wa kukurera mu izina rya Kristo kiza amen.